Turabasuhuje kandi tubahe ikaze ku Mugisha we TV. Karibu sana ku biganiro byacu bya buri munsi tudahwema kubagezaho. Tunabibutsa gukanda subscribe, gukora like, comment, gukora share ndetse no gukanda ku kazogera kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu bya buri munsi tudahwema kubagezaho. Hanyuma rero tubazaniye inkuru y'akababaro, navanga inkuru iteye isoni y'umubyeyi wo mu karere ka Kicukiro ukurikiranyweho gushaka kwihekura, gushaka kwihekura nyine nk'uko twabibabwiye. Ni umubyeyi wo mu karere ka Kicukiro witwa Gihozo Clementina, ufite imyaka 23, ukurikiranyweho cyangwa se wamaze gutabwa muri yombi, wamaze gushyikirizwa RIB kugira ngo bamenye ese niba ari wowe koko wari witwikiye umwana, impamvu yamutwitse ni iyihe? Ni nyuma y'uko rero abaturanyi b'uyu mubyeyi basanze uyu mwana afite ibikomere, babona koko nyine ari ubushye, akabatangariza yuko ari mama wamutwitse ngo akoresheje icyuma. Inzego z'umutekano rero zahise zita muri yombi uyu mubyeyi, nawe rwose ashize amanga avuga yuko iyo ari we witwikiye umwana, ngo nyuma y'uko ngo yibye amafaranga y'umuturanyi, ngo akajya kuyacukurira ahantu akajya kuyahisha. Twavuga ngo rero iki ntabwo ari cyo gihano uyu mubyeyi yari buhite akoresha, ntabwo ari cyo gihano yari bumugire inama. Ese kuki yemeza yuko ari umwana? Nta nubwo ushobora no gusanga atari uyu mwana, ushobora no gusanga yararashutswe, ushobora no gusanga yari arimo yikinira atazi ko ari amakosa ari gukora. Hanyuma rero uno mubyeyi ntabwo twamushyigikira, yakoze amakosa. Buri muntu wese ntabwo yamushyigikira avuge ngo wagize neza, wakoze neza. Iki ntabwo ari cyo gisubizo, iki ntabwo ari cyo gihano yari abonye kimubangukiye cyo gushaka kwihekura, cyo gutwika uyu mwana ufite imyaka 5. Ni umwana mutoya, usanga nta ataba azi amafaranga icyo ari cyo. Ushobora gusanga wenda niba yarayazi ariko yarashutswe, ariko ntabwo ari igisubizo uyu mubyeyi yari kuba yarahisemo. Ni umubyeyi wo mu karere ka Kicukiro nk'uko twabibabwiye, umurenge wa Kanombe, akagari ka Busanza, umudugudu wa Anteni, ukurikiranyweho n'ubushinjacyaha cyangwa se n'ubugenzacyaha RIB gushaka kwihekura, ubwo basangaga nyine abaturanyi babona ibikomere by'umwana ku maboko, akabatangariza yuko ari mama we wamutwitse. Hanyuma rero tubashimire cyane mwebwe mukomeje gukurikira Umugisha wa TV, tubibutsa gukanda subscribe, gukora like, comment, share ndetse no gukanda ukazogera kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu bya buri munsi tubagezaho. Hanyuma rero twagerageje kuvugisha inzego z'umutekano, batubwira yuko bari mu nama. Gusa nyuma yuko dukora ino nkuru bari batarabasha, twari tutarabasha kubabona ku murongo. Gusa tuzabakurikira ino nkuru tubabwire uko bimeze. Hanyuma rero tubibutse gukanda subscribe, gukora like, comment no gukanda ku kazogera kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu bya buri munsi tubagezaho. Turabashimiye rero, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.